twamenye makuru ejo saa 12 n'igice ejo ko tariki 19 nibwo hamenyekanye makuru ko witwa Nyiransabimana Dorothe yitabye Imana bikekwa ko yishwe n'umugabo we twateye Imana Jean Damascene. Bari batuye bose rero mu kagari ka Kamatita, mudugudu wa Muhari. Ngo nta mwana bari babyaranye. Navuga ko umugabo yari yabanaga n'uwo mugore ariko batarabyaranye umwana n'umwe, kikoze babanye umugore afite abana bandi yabyaye. Babanaga nawe umwana umwe w'umukobwa wabyariye mu rugo niwe nyine babanaga, ariko nta uwo mugabo dukeka ko yaba yamwishewe nta mwana. Nikini yamukubise mu mutwe ku buryo twasaza umutwe wahombanye cyane, bigaragara ko yamukubise ikintu mu mutwe kiremereye. None umugabo ariho ubu ngubu bo twaramuburiye irengero, ni nayo mpamvu yaketwe nyine ko yari wabigizemo uruhare. Ariko ku bufatanye n'izindi nzego twagerageje kumenyesha yaba ribu polisi, turi gufatanya gushakisha kugira ngo tumenye aho yaba aherereye. Ubutumwa twagenera abaturage cyane cyane mu ngo ni ukwirinda amakimbirane mu muryango, kuko byagenda kose umuryango urimo amahoro biragoye ko wabonamo kesi nk'iriya ikekwaho umugabo muri buriya buryo. Ikindi no gukomeza ingo zose zibana zigerageze zibane mu buryo bwemewe n'amategeko, kuko nabyo bifasha abantu iyo babana mu by'ukuri byemewe n'amategeko, bibafasha no kubana neza. Tunabwira abaturage ko mu gihe cyose bajya bumva hari ingo zibanye nabi bajya bihutira kubimenyesha ubuyobozi kugira ngo dufatanye dukumire icyaha kitaraba. Aba baturage bongeye kugaruka ku mbogamizi batewe n'uru rutindo bambukiraho nyuma y'uko ku munsi w'ejo haguyemo umwana uri mu kigero cy'imyaka 15 wari uvuye gusenga agahita hasiga ubuzima. Nitwa Musabyimana Angelique, ntuye muri Gatsibo mu murenge wa Rugarama, akagari ka Matare, umudugudu wa Kabare. Avuye mu rugo akoze imirimo yo mu rugo ajya gusenga, hari umukirisitu yari gukomezwa mu kwa karindwi. Ubwo rero avuye gusenga byari saa sita, azana n'abandi bana babiri. Ahageze bashaka kwambuka baramubwira bati amazi ni menshi, ariko kubera guhatiriza ko nta zindi nzira yambutse urukweto rugwamo n'umwana mutoya agiye arukurikiye ahita agwamo, bamukurikiye kumurohora n'uwari uguyemo nawe ajya kwicwa n'amazi, yari yamaje gupfa baramureka. Yari mu kigero cy'imyaka ingahe? Yari afite imyaka 15. Uretse uyu mwana kandi ngo hari n'abandi baturage ngo bahatakarije ubuzima batari bake. Mu mwaka washije aharuguru twahakuye umwana w'umukobwa amazi yamuzanye amutereye mu murima aho bamukuramo yapfuye ajya kumuzika. Aribwo amazi y'ejo bundi yatwaraga umuntu amujyana epfo muri Rwunyu, niyo twamukuye. Ubwo nawe bamukuye yapfuye yarangiye baramushyingura uno munsi. Ikindi cya kabiri, abagwamo hano bo ni benshi, n'abamotari na moto zikagwamo bakazikuramo zaguyemo n'abantu bose. Ubwo rero ikintu twasaba ni ubuvugizi. Gusa nanone abo baturage baturiye uru rutindo ngo hari icyo babona gishobora gukorwa, dore ko ari nabyo byifuzo byabo. Urabona ko hano ni hasi cyane, n'izi ntindo zihari ni ntoya, kereka wenda ari nk'ukuntu bakora urutindo wenda bakazamura akaba hanini agahura nera nka hariya hejuru hariya motiri no kujya kuri kariya gasozi, nibura bagakoramo igitindo kinini cyatuma nibura hasa nk'ahazamuka ya mazi akajya abasha kugira ngo nibura yagera hejuru akayegera hejuru afite intege nkeya atabasha kugira ngo abantu bongere kunyuramo hasi. Uyu mubyeyi wabuze umwana wavuga ko asanzwe ari mu cyiciro cya mbere cy'ubudehe, bityo ngo inzego z'ubuyobozi zikaba zari zikwiye kumufata mu mugongo bakamufasha kuba yashyingura uyu mwana we. Ikintu nigeze mfashwa kandi amafaranga yamukuye nayagushije. Kwa muganga baguciye angahe? Banciye 11,000. Nihase bamfashije ko nta bushobozi mfite, nibura nkishyura ariya madeni y'abandi. Mbura umuntu njyamo n'imyenda bitume heruka nko kurya nk'ejo bundi, bitume n'abasigaye bapfa. Uwo mukecuru afite imyaka 90, ni njyewe ubacira inshuro kandi namusigiwe n'ubupakazi nawe. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge wa Rugarama tumubaza niba hari icyo uyu muturage ashobora gufashwa, yavuze ko nta kabuza uyu muturage nk'uko bamufashije ku munsi w'ejo akigira ibyago, n'ubundi ngo bari bukomeze kumuba hafi. Uwo muturage ni umuturage wacu, kumufasha ni inshingano y'ubuyobozi. Tukimara kumenya ibyago yagize twahise tumuhamagara duhita tubona imodoka uwo mwanya, n'inzego zirahagera zose zibishinzwe
uratumwa yoherezwa ku bitaro bya Kiziguro. Uyu munsi kiri bukorwe si ikindi ni ukujya nanone afashwe gusaba gushyingura umwana we muco nyarwanda turatabarana n'ubusanzwe usibye n'ubuyobozi ku bufatanye bw'umurenge n'akagari n'umudugudu aho atuye ntashaka mu muturage adafashwa rwose. Ubutabazi bwo burakorwa kandi tumeze nkacu nk'uko ejo n'ubundi twabimuganirizaga. Naho ku bigendanye n'ingamba zafatiwe uru rutindo rukomeje gutwara ubuzima bw'abatari bake, yavuze ko bagiye kubikorera ubusesenguzi ndetse bakiyambaza n'izindi nzego bakareba ko hari icyakorwa. Bitewe n'ubwinshi bw'imvura turakora ubuvugizi n'izindi nzego hamwe n'ubusesenguzi bwimbitse kugira ngo turebe twafasha abaturage, kuko uyu munsi nta wundi turebera usibye umuturage. Tugomba rero gukora igishoboka cyose cyafasha umuturage kugira ngo abe atekanye ndetse kandi nawe yabigizemo uruhare, kuko nawe ni umufatanyabikorwa. Ntabwo umuturage akiri umugenerwabikorwa, uyu munsi ni umufatanyabikorwa mu bikorwa byose bimuteza imbere kugira ngo nawe arusheho kugira uruhare mu kubibungabunga. Nyakwigendera uyu munsi yahise ashyingurwa mu gihe umubare w'abamaze guhitanwa n'uru rutindo abaturage batangaza ko barenga batatu, ndetse inzego z'ubuyobozi zikaba zikomeje gushishikariza abaturage kwitwararika by'umwihariko muri ibi bihe by'imvura. Umuyange Jean Baptiste, BTN TV, mu karere ka Gatsibo. Iyi nzu atizeye neza n'ibintu bituma ataza kugera gute kubikuramo. Urabona iyi nzu ko ikinze gutya ishobora no kuba yarasize harapfiriyemo umuntu cyangwa se harimo n'intwaro. Ibyo rero uyu mumama impungenge afite nawe wazigira. Mukandanga Anyensi atuye mu mudugudu wa Kimena, akagari ka Karembure, umurenge wa Gahanga. Avuga ko yaje kubakirwa inzu na Farije, gusa agafata inzu yari iri hanze akayishyiramo umupangayi. Uyu mupangayi nyuma yo kuyijyamo akaza kuyifunga akigendera, imyaka ikaba ishize ari itandatu iyi nzu idafungurwa, ndetse n'ibikoresho by'uyu muturage bikaba bikirimo, bityo uyu mubyeyi ntabashe kuba yayibyaza umusaruro nk'uko abitangaza. Ikibazo nagize ni icy'umuntu waje amfungira inzu 2018 ikodeshaga 15,000 yarazifite ari ebyiri, ariko imwe agiye kugenda ibintu byose abishyira muri iyi. Nuko ubwo rero agenda nsigiye 100,000 bwira kwa yandi azajya yama. Ubwo guheru naherutse yo ngayo, ubwo guheru naherutse yo ngayo kuba mu Ruhengeri ngo akora mu bintu by'ubutaka. Ujya ngumya nkahamagara umuntu yanga kuza nkamubwira mbabarira uze ukingura inzu utwara ibintu byawe n'amafaranga uyareke. Umuntu aranga akambwira ngo ibintu azabijyanaye, sinzi ibintu birimo uko bingana. Icyo nabonye nuko ari imodoka nabonye. Akomeza avuga ko nta rwego na rumwe rutazi iby'iki kibazo, ariko ngo nta kintu na kimwe bigeze bamufasha. Ubwo ngubwo nahamagaye ba mudugudu, nagiye mu nama y'umuriya iba hano ku Kimena, ndabivugira mu nama nteko y'abaturage. Baravuga ngo bazaza babikore, ndategereza ndaheba ndongera mbasubiraho. Bakambwira ngo ibi bintu ni byinshi ngo nimbikure mu nzu ngo ndebe ahandi mbishyira. Hareba nkavuga se nzakura ibintu mu nzu mbishyire hehe handi, kandi byari biri mu nzu. Icyo nshaka ko ari inzu ibintu mukabinjyanira ku kagari mukabibika, nyirabyo yazaza akabaha amafaranga, akabaha amafaranga yuko mwarinze ibyo bintu, wenda nanjye mwabasha kunyishyuriza mukanyishyuriza. Akomeza yifuza ko ibikoresho by'umupangayi bikiri muri iyi nzu byafatwa n'ubuyobozi bikaba byajya kubikwa kugira ngo inzu ye abe yabasha kuyibyaza umusaruro. Ndifuza ko kubera abajura bari mu kuza kundarira bashaka gusenya, ndifuza ko ibi bintu byavamo hasigarana inzu yanjye leta akaba ari iy'ibyijyanira. Ku ruhande rw'abaturage nabo bavuga ko ibi ngibi bitari bikwiye, nk'ubuyobozi bw'ibanze bwagakwiye gukemura ikibazo cy'uyu muturage bakanagenzura neza bakareba ibyaba bikingiranye muri iyi nzu. Iyi nzu atizeye neza n'ibintu bituma ataza kugera gute kubikuramo. Urabona iyi nzu ko ikinze gutya ishobora no kuba yarasize harapfiriyemo umuntu cyangwa se harimo n'intwaro. Ibyo rero uyu mumama impungenge afite nawe wazigira. Umujyi wa Kigali kabone ko umuntu yubaka inzu ariyo business agiye gukora
Mugihe rero umupangayi yanze gutanga inzu kandi umukecuru akaba yarabimenyekanishije bakwiye kumutabara rwose. Desire Karemera ni umupangayi uvugwa kuba yarakodeshaga iyi nzu ku murongo wa telefone twagerageje kumuhamagara gusa ntiyitaba telefone yacu. Umunyamabanga nshingwabikorwa ka kagari ka Karembure Nzeyimana Emmanuel ku murongo wa telefone yadutangarije ko iby'iki kibazo kuko bakizi gusa ngo bari kukivugutira umuti bitarenze icyumweru kimwe baraba bamaze kugiha umurongo. Yakitugejejeho yaratubajije mu nteko rusange aswe yaratubwiye n'umuyobozi w'akarere yari ahari yenda wenda amafaranga yo atabonye nyine atahongeyo bazategereza uwo muntu ariko agataho ngaho byo bakinguye inzu ye ibintu bitavamo niba ari ibiri mu nzu yabayikoresha cyangwa agashaka n'undi mupaka ariko bategereza uwo muntu ariko numva yabikora mu iki cyumweru bakazamufasha nta kibazo. Uyu mubyeyi uvuga ko ibihumbi 15 gukuba n'imyaka 6 atishyurwa amafaranga y'inzu ndetse ikaba inafunze byibura aya mafaranga yari kuba ageze hafi ibihumbi 900 uteranyirije hamwe ariko akavuga ko ibyo adakeneye ari amafaranga ahubwo akeneye ko yasubizwa inzu ye kugira ngo abe yakomeza kuyibyaza umusaruro. Nge ndi Jehami Iradukunda, iyi ni BTN TV mu mujyi wa